natangiye gukorana na Imbuto Foundation cyangwa kwitabira ibikorwa byayo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri. Icyo gihe rero nari umunyeshuri muri kaminuza, byanyubatsemo rero kwigirira icyizere no gusobanukirwa kurushaho intumbero y'igihugu. Byampaye gufunguka amaso, mbona amahirwe ahari, ngasobanukirwa n'uburyo umuntu ashobora kuyabyaza umusaruro kugira ngo yiteze imbere ku giti cye, ariko anateze imbere kominote ye ndetse n'igihugu muri rusange. Imbuto Foundation izihiza imyaka 20 imaze ibayeho mu Rwanda. Mbere y'uko ngira icyo mvuga nyifuriza, nabanza nkavuga yuko dushimira nyakubahwa First Lady washinze uyu muryango, kubera yuko ari umuryango utanga ibisubizo ku bantu batandukanye b'ingeri zitandukanye. Rero ahubwo yizihiza imyaka 20 imaze ibayeho, turayifuriza gukomeza gusugira, gukomeza kuramba muri uru Rwanda rwacu, kuko turacyakeneye yuko itanga ibisubizo kuri benshi batari bagerwaho na gahunda zayo. Navuga yuko ubutumwa nifuza gutanga kuri iyi sabukuru y'imyaka 20 ya Imbuto Foundation ari ukubashimira. Kubashimira nk'umuryango, nka Foundation imaze icyo gihe cyose itanga ubuzima ku Banyarwanda, baba abakiri batoya, baba urubyiruko, baba ndetse n'abakuze, ibaremamo ubuzima bw'ejo hazaza. Rero ubutumwa bwanjye ni ukubashimira urwo rugendo rwose bamazemo igihe, ariko noneho nababwira yuko urugamba rugihari, urugamba rugikomeje, kuko hari benshi bagikeneye kugerwaho na serivisi cyangwa se n'ibikorwa byayo. Kandi nkanavuga yuko njyewe ku giti cyanjye ndetse n'umuryango nkorera twiteguye gukomeza gutanga umusanzu wacu kugira ngo ubufatanye bwacu bukomeze gutanga umusanzu kuri benshi.